no gucuranga. Njye mba ndi kukineneko, muze. Kugira ute? Kukineneko. Kwimanika. Kwineneko. Oya ba abantu w'amatungo, ndavuze ngo va ahangaha, ko uyu mwana nzamugirene. Komeza umbwire rero. Akundi nk'aba ngaba kera babanigaga. Hari ikintu batekereza. Yego. Turamutse dufashe hano nko muri uru rugo tukababaza tuti: None se wowe wajya harana uyu akajyana na Oya, njye ndajya hape rakaraka. Iki se? Ninababwiye ko njyaho rakaraka, mujyaho. Bari bwite. Ahubwo n'ikimenyamenya hatagira umuntu Bari bwite. None okay, none nta kibazo, none turajya, none twese turajya. Njye ntihagire umuntu unkurikira. None twese turajya. Twese turajya. Noneho reka mubwire, njye noneho n'umucaho noneho. None ngenda jya hano, ndajya hano, wowe ugenda ujya hariya. Murashaka kurwana? Twese turajya. Murashaka kurwana se? Turwanire. Twese turajya. Ntacyo tujyana aha, yegora. aho ugwira. Tujyana barahitamo bahariwe bahaka. Ubwo nyine mwigize abantu. Nta kibazo, oya, nta Tugende. kibazo, oya, reka amatiku, tugende uwo bari bagaha akazi niho turajya, none nta kibazo, tugende. Ariko mwana, niba guha akazi imbere yanjye, njye nazanakurogesha njye ntuzinishe. Tugende shari, tugende. Kundogesha iki? Ayiwa. Ndogesha se? Wajya ureka sha. Tendo. Karame pa. Komera. Komera nawe. Mwiriwe. Ko wagira ngo muranteye. Oya. Naho nyakwira. Zarira ya nkono y'itabi w'amatungo we niwe. Unugabo ngo uzuguhegara hejuru y'abantu. Mukomere cyane, uranyakuye. Nzigira mvuze ngo cyo w'amatungo. Ntabwo numvise ngo Uzanira itabi hariya ninywere. Numvaga ari isafuriya. Uduki muri kuvuna. Ntatwo muzehe. Wambwiye nanjye nk'iyi. Oya, ntacyo. Ndebere, ariko ubu narabyaye koko, ubu narabyaye. Ntahari iyi se. Nese uburayizanye ngo nta kibiriti ngo mbigire yarabwirwa wamatinya uri komana yanjye. Ariko Mvira aha ngaha, mvira aha mbabanire. Umuriro gwazimye. Yonzanira ikibiriti. Muzehe. Muragenzwa n'iki ako wavuye hejuru y'abantu? Okay, naco ngo nanjye reka nico. Yonzanira ikibiriti. Nyine icyo twari turi kuvuga, mubwire. Twari turi gushaka twasaba akazi. Akazi se hano? Ariko nakubwiye ngo iki? Ikibiriti. Kwizera ry'Imana, mujye mundebere mw'abagabo mwe, ubu umuntu yarananiye. Naho numye ikibiriti. Ahubwo ntaho muzi akazi ngo munjyane iki kirimo arima tezanye ikibiriti sha. Ahubwo twagasabaga ahangaha. Bagakira. Turashaka akazi imbere y'urugo. Akose uko mungana uku nguku muje gushaka akazi? Muzehe, yewe ndashaka akazi. Nishyirahamwe se? Twese niyo rata kesi muze. Hajya bavuge ubu noneho. Ubu rero mwakoranye wo mukora itsinda risaba Muze. akazi se? Muzehe. Muracuranga, murubaka, mukora iki? Yewe n'imyenda ndayimesa, ibintu byose ndakora. Inoza n'amasahani ratavuze. Muze, genda na koropa. Muze, ngera hata no gufurira n'umukecuru wawe Njye nabishobora. n'ibirahuri. Ubu ko ku izina ry'Imana waba uri umukozi rwanjye. Wanze igihusha. Ikibiriti, uzi ko inyoni zikigize zigitwara, indi nyifite gutya mu ntoki nta. Ariko uginyukira ku izina ry'Imana nzigire njyewe uyu mwana azansaza. Muzehe, oya. Oya da. Njyewe nzagire. None se kunenye nawe? Ariko mundekure namwe. Muze, haguka wicare no. Hakora. Icara ahangaha. Ataraguye. Ariko kutabahaye kare bura. Uyu si umwana wagira ngo ni idini nibyariye idini. Iki? Genda unzanire igishirira rero. Muzehe, umva nyine twavugaga. Ugira ngo ndanumva neza ntaranywa itabi wakihuse, ariko sha. Muzehe, twari turi kuvuga. Ese muri kuvuga ibiki? Twari turi kuvuga twese nyine gutya, yewe none baje kunyereka nyine ahantu bashaka umukozi, ubwo ninjye ngo nyihera akazi najya ngucurangira, urumva? Ucuranga? Urabona ko ndi n'umusirimu. Oh. Muze, ngera hata naguhuziye ntunzanira n'igishira, dore ko ruriya ruhungu rwawe rwagusuzuguye. Ariko uranyumvira na dendo dendo dendo, uriya mwana mwambabare mukamwijyanira akamvira hakoko. Ese muzehe? Turamujyana hese natwe turi gushaka akazi? Oh, hajya ngo mushaka akazi, ahubwo se ubura mwumva washobora iki hajya ngo? Pa. Byose. Pa, pa, pa. Ye. Ariko wavuye hejuru y'abantu, igishirwa kizanye. No muri karitsiye umuriro gwazimye. Mbwira. No muri karitsiye umuriro gwazimye. Mumbabarire, mbabarire, mbabarire, umvire aha ngaha. Ndi benzi. Mwana we, zigire nte koko? Muzehe afite stress n'umubiri. Zigire nte? Mumbabarire namwe, nta kazi gahana. Ibi biri kubera aha ngaha ntabwo nakongeraho ibindi. Numva imbere. Muzera atagiye, urandangira he? Oh, iki se? Akazi. Ariko mana we, mana yanjye, hariya kuri komini hariya akazi ka ihute, hanyuma ajya wowe ngo uracuranga. Oh, curanga numve. Ngenda acuranga. Uracuranga kogosha. Ariko wampaye akazi, muzehe. Mwigiyo nicurangira umusaza. Mwebwe ese hari akazi babanjye bampaye akazi, bro? Hagarara aha ngaha, muzehe, ariko ngenzi no Ako gukora. Ko mbona muri kujyana mwihanahana gukoropa se, kambanze numvuye. Oh, wowe uranacuranga sha, Icyo kintu uzi ubwo kiravugana. He, akira mbona nawe none. Oya sha, urwo runtu ntabwo nshaka ubuze ruramutse runturikanye. Dorere ongera numve. Dendo we. Ubundi twebwe. Dendo. Yamacinyanyu kudendo gira ubwengera. Pa. Icara wumvesha. Umva runo runtu, gira sha, gira, gira. Ariko Nanone. nizereka akazi ko ni. Ako se gira maye. Muzehe, ubwo udukujeho mbega twe. Ako se mwacecetse. Mana Mwebwe yanjye. muzehe bavugisha. Ariko ubu byataye imbere umuhari imbere. Nakubwiye ngo nugabwe amatwi ganje numvira. Curangira sha. Nabyaye nabi, niko Bushomba ajya yimba. Ubu guhanga indirimbo ni ibintu by'itoto cyane. Pa agishirangiye. Mana yanjye, mbabarira wa mwana, utazatuma nkwiyicira. Ariko Jewe rero mvira aha ngaha, genda ujya gushaka amazi nitekere. Mbese muze twigendere. Ako se Gira vuba. Mwafata. Umva. Mvuze ngo iki? Nimba mudashaka mwafasha mukagenda. Ariko muzagire nuko Twigende. nzagire. Akazi kari aha ngaha. Hajya wowe ngo wabasha kugira Urusaza utesha. rumeze nk'urwasaze. Barantacyo Ubu babasha rwaguha njye akazi. wakibasha. Hajya Ngende wowe. umusirimu. Ah, ndi umusirimu. Uzi n'ikindi kino gucuranga? Ngimba ndi kukineneka, muzehe. Kugira ute? Kukineneka. Kwimanika. Kwineneka. Oya pa. Bahejuje abantu w'amatungo, ndavuze ngo va aha ngaha, ariko uyu mwana nzamugirene. Komeza umbwire rero. Akundi nk'aba ngaba kera babanigaga. Oya, akantu avuze kakinene ko ni bya bindi bajya barabyina bagira batya. Ah, gira nkugire mbyine Ariko agira. uyu mwana, ku izina ry'Imana. Muzehe, wowe uretse Naramubyaye ariko sha nzabaza nyuka nkoya kukumva wamviriye aha, komeza. Nuko rero, ubwo se- Ese muzehe, ni gutya niko muhora? Wa mwana we, byihorere, ubayeho wanasara, wasara ku izina ry'Imana. Uriya mwana ntiyumva, muramubwira ngo voma akazana igishirira, wamubwira igishirira akajya kunya. Buriya nta bwenge agira. Mana we, ku izina ry'Imana narumiwe, Namwe rero. Oh, Sinindi yewe menye we. gucoka. Iby'akazi bimeze biteze? Hajya ngo akazi. Sha, undi ubugira ngo akazi karahari, ako banza ucurange numvera, Sha, ni impamvu ese iki kintu. Aya nzana kikwigisha. Uzakinyisha. Kwigisha kuririmba ibintu byose. Kanumve noneho ra. Ushaka akazi bwoko ki? Ushaka akazi ukwita kahise ahubwo. Aha haba akazi wa muhungu, ko hari ukumesa, hari uguteka, hari ugukoropa, hari ugusenya no ku mana we, mubwiye akazi kabaha wa. Yego sha, mbwira rero, akazi kuragahawe, ahubwo se nangahe? Ako se wowe kutavuga? Ako se Mvira aha rero, nta kazi gahari. Niba uzi udashaka kuvuga bimariye. Ubwo akazi nshaka njyewe. Nyine nabibonye, uzajya uncurangira, ukorope, usenye, uteke, woze ibyombo, unafure imyenda yanjye. Nibwo uriya muhungu wanjye, umugore wanjye w'ibitenge yarabitwitse, hasigaye bikeya. Bon, ujya kuvoma, wuhire inka, wuhire inyanya, wuhire intoryi n'insina za nyirabonye zatangiye kumasha, Nabwo wajya ugenda ushyiraho utuntu tw'utuzi, ubwo n'ibindi no kuncurangira no Muzehe, reba hano, reba hano, reba hano, reba hano. Ndeba wiki. Reba hano, reba hano. Ese ibyo ni ibiki? Buretse, buretse. Barabijya. Oya, buretse. Mawe. Muzehe, Ndebe. Oya, buretse. Ngo imibyare yawe igeze gute, insina zagenze gute? Ariko mana, ku izina ry'Imana, uriya mwazatuma nsa dendo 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 uzagirene. Ariko uzi no kurwana ngo nkwereke ikintu uzankubitira Uretse hariya. nkubaze. Ngo imibyare yawe. Imibyare gatangiye Iyo kuma. byita. Kubona umuntu nkanjye uhagaze ku cyango kimeze gutya, njye naza ndi mu byere cyangwa se nkaza kwigwa ndakoropa. Uhagaze iki? Ibi byango ntabwo uri kubireba. Ariko natwe ibyango turabigira. Ese twoza ibyombo gute? Natwe ibyango tuba tubifite sha. Ntabwo ibyo nkubwiye. Ntuze twirataho. Ntabwo ibyo nkubwiye. Umusitari nkanjye rero ngiye yajya mu byombo. Umuki? Umusitari ngize ngo bazuye kumaka njye nibwo nkunda. Dendo umuki? Ibisoza by'iki gihe. Umusitari utangiye no kunuka se acabwa nawe utabita ukagira nkakwereka ntawe watu wapfuye utyo dendo. Ndakureba mu madarubindi. Dendo mu make andahano andahano. Hey. Akunzagire. Sawa, muramu. Nta soni. Sawa. Ubwo se ugiye utancurangiye? Oya, nzacuranga igarutse. Sawa. Ariko uretse ko wenda abantu bajya bababwira nimwumve icyo bari kuza baravuga, ntaho ikibiriti gihari, nta nubwo. Ariko wa mwana ubona ku izina ry'Imana wumva uri umwana uri ikinyabagi ntiwavoma. Nsigaye nituma amazi, nkituma mu nzu narabyaye. Ubwo mariye iki? Ndaza Ku izina kugaheha. ry'Imana njye narumye atabwana we igihe ushaka amahane. Ndagaheha. Hari umunsi nzagufata nkagukandagira utajya ureba gutyo. Atabwana we ntiwandenza amavi, nzakubyatara nahumva nkukubite uzabyicuza. Ah, okay. Nta soni. Ah, kanjye kureba inuza. Oya, ntaho ibyo, ntaho bizakunda, ntabwo bizavamo. Ariko hari ikindi kintu nari nzi. Ndakwiyamye. Hari ibindi nari ngiye kukubwira bizima ariko. Bizima? Ay, Ni ibiki ubwo? Kuri wa muntu wajyaga urambwira. Umuntu? Umuntu ugize ute? Ya ndaya yawe pa. Ariko ntunyumvira ku izina ry'Imana. Yambwiye ngo uramuha. Uyu Ya mwana. Telefone se nayitaye hehe kandi? Ariko reka tujye tuvugisha ukuri. Ibyo bintu bivuze nyoko yumva akarinda mfata mu ijosi wanyizwa n'iya hehe? Naho wambwiye se ngo ugenda bivugaga turi twenyine. Iyo ndaya irinda ubukubwiye ngo ubivuge hano mu rugo, ntaho wabivugira iyo ngiyo ku kabari. Okay, tugende rero, tugende njye kubikubwira mu Ndakwiya kabari. mba wa mwana wo ku izina ry'Imana. Kamamagaye nonaha ndi kukureberaga ibishirira. Igishirira turakizanye. Nongera sonya numvishaho iri kajya kumureba. Genda unzaniye igishirira nyine.